turabasuhuje kandi tubashimiye ko muri kutwumva. Tugeze ku mugani rero witwa indarikizi. Habayeho umugabo yibyarira umwana, igihe nyina akiri ku kiriri ati umwana wanjye mbyaye ndamwita nde? Umugabo nyine agomeza kwibaza, arimo ashakisha izina yakwita umwana, akira ati mana uyu mwana mbyaye ndamwita nde? Nuko umwana rero aba arabyumvishe, asubiza ati izina ndaryifitiye, ati uranyite indarikizi. Nyina avuye ku kiriri bamwita indarikizi. Umwana rero baramurera arakura, ngo amare gukura rero amaze kuba ingaragu abwira se ati ko ararikiye. Se ati urarikiye iki mwana wanjye? Umwana ati ndarikiye ihene. Ati ndarikiye ihene Mukara arayimubagira. Biratinda umwana arongera arararikira, ngo ararikiye ko bajya kumwubakira mu ishyamba. Se ajya kuhamwubakira. Amaze kuhagera indarikizi yabwira se ati ndarikiye kuganira n'umwami. Ise amusohoza ku mwami. Indarikizi abwira umwami uko yavutse nuko yiswe indarikizi, ati none nararikiye kuganira nawe nyagasani, ngaho tuganire. Nuko bajyaho umwami aramwemereye, baraganiriye, batangira ibiganiro byabo nyine we n'umwami. Nuko rero umunsi urahita bafata ubundi. Ku munsi wa gatatu umwami amugabira inka 5 z'imbyeyi. Nuko indarikizi arataha. Bukeye irari rirabyuka. Indarikizi abwira se ati nongeye kurarikira. Se ati se noneho urarikiye iki mwana wanjye? Ati ndarikiye kurongora. Ise amusabira umukobwa baramushingira. Nuko indarikizi abaho rero. Bukeye rero abwira se ati arumva ararikiye. Se ati izina urarikiye iki? Indarikizi ati ndashaka kuganira n'umugore Nyiranaka. Se ati genda. Indarikizi aragenda aravunyisha ajya mu nzu, bararamukanya. Umugore ati uraturuka he? Amubwira ko aturuka aho yavutse. Nuko yiswe izina ry'indarikizi, amubwira n'ibyo yagiye ararikira byose, ngo none arikiye yuko baganira, ngo aramurarikiye ntiyange. Umugore aramwemerera ati ariko genda umare 3 uzaze tuganire. Umugore yamwemereye ariko amubeshya agira ngo azaze kumutega uburozi mbese naramuka agarutse. Nuko indarikizi aragenda, no ku munsi wa 3 aragaruka asanga umugore yamwiteguye, yamutekeye ibishyimbo birimo amaganga n'isakare yamennyemo n'amata y'umukoni n'igitoki yarongesheje amata y'umuyenzi. Indarikizi ageze mu rugo aricara baraganira umunsi wose. Bumaze kwira umugore aramugaburira, amuha n'inzoga, arangije amwereka aho uburiri buri. Indarikizi agera ku buriri, ngo agere ku buriri arazibukira. Kuzibukira mbese nyine aragarura, araruka, arahitwa. Umugore rero aratabaza, nuko haza abasore bamuta muri yombi, baramukubita bamugira inogi. Barangije baraterura bajugunya mu rugo. Imfizi imubonye rero imutera ihembe, imurenza urugo, yibwira ko yapfuye byarangiye. Indarikizi aza guhembuka, arakururuka no munsi y'inzira aryama aho ngaho. Nuko muri urwo rugo rero hari harwariye umwana w'umukobwa bari bararoze n'ubundi. Umukobwa apfa muri iryo joro. Bari bizibwiye ko bari bishemo indarikizi. Bucya rero mu gatondo bajya kumuhamba, umukobwa wari wapfuye. Bahindukiye rero babona intumbi yagetse munsi y'inzira, bati ngo uyu murozi waroze umwana wacu, nimuze tujye kumusegura umwana wacu yishe. Nuko baramwikorera no mu buvumo basiga bamumuseguye barataha. Indarikizi rero nyaguhambaga abonye bamaze kugenda, yikinga ku mufuka w'urutare. Nuko bujya gucya umurozi wari wararoze umukobwa araza, aricara aracana. Nuko akagira n'igicuma cy'inzoga n'inkota n'icumu yabishyize iruhande rwe. Nuko umurozi azana umuzi uhembura awukubita umukobwa arakanguka. Umurozi agumya kumwitegereza, umukobwa amushinyagurira, amutuka
amucyurira ngo ibyo yamwimye byose. Umukobwa ati nkiza sinzongera ndetse uzanyitungire. Umurozi ati nta cyatuma ngukiza kibaho n'ukuntu wampemukiye. Nuko muri cya gihe rero agiye kongera kumukubita umuzi wo kumuhereza, Indarikizi aramusimbukira amutera icumu amutsindaho. Indarikizi rero yegera umuriro arota, yinywera inzoga akanda umukobwa mu ngingo zose zari zarahinamiranye, amuha inzoga aranywa, aramusindagiza amujyana iwe. Indarikizi rero amaze kumwondora neza wa mukobwa nyine aragenda n'iwabo w'umukobwa. Ageze ku irembo arasoza ati muraha bo kwa Nyamuhamba bazima n'abapfuye? Bati uwo muntu ibyo uvuga ni biki? Yungamo ati ni wa muntu mwahambye abona. Bashyigaho bati turapfuye. Bati hora turaguhemba. Bamuha inka y'imbyeyi arayijyana. Bugacya Indarikizi mbese nyine bwacya Indarikizi akagaruka asoza kwa kundi ati muraha bo kwa Nyamuhamba bazima n'abapfuye? Bakamuha inka. Amaze kuzibamaramo amara iminsi araza abwira nyir'urugo ati hari ijambo nshaka kubwira, ariko uzashaka inzoga maze utumire abavandimwe n'inshuti nzarikubwire bateranye. Nyir'urugo ateranya umuryango wose, wumva icyo umuntu yabaga yasabye ntabwo wakimwima. Nuko rero nyir'urugo akoranya umuryango wose. Indarikizi azana umwana w'umukobwa bari bazi ko yahambwe urwe rwararangiye. Nuko amutungukana imbere y'abari bari aho ngo bamukubite amaso barumirwa, baramuyora baramuhobera. Nuko Indarikizi arapfukama akoma yombi ati nimugahorana Imana mwa bagabo mwe. Nuko abashingira uko se yamwishe, uko se arongera kuba bashimangirira uko se yamwise Indarikizi n'ibyo yararikiye byose akabimuha. Uko yararikiye kuganira n'umwami nyir'igihugu bakamumuha ndetse akamugabira inka. Babwira nuko yararikiye kuganira n'umugore Nyiranaka, umugore akamubwira iminsi amara ngo amwitegure, naho arimo aramutekerera uburozi. Babwira nuko yarazwe bakamukubita imfizi ikamurenza urugo. Nuko babwira nuko bamusanze aryamye munsi y'inzira bakajya kumuhamba abona. Abashingira nuko umurozi wishe uwo mwana wabo yagenjeje ageze mu buvumo, nuko nawe yabigenjeje. Nuko umugore arabitsindirwa, bose banyuza ko yahemutse nabi rwose. Nuko umugore baramuboha ngo ntaba yaramuroze, aba yaramuhakaniye akagenda. Indarikizi rero akira atyo, bamushingira umukobwa yakijije umurozi, aramutunga aratunganirwa. Sinjye wahera hahera umugani. Inama twakora muri uyu mugani rero, ariko mbere ko dukomeza gato ndagira ngo mbibutse dukore subscribe, dukore share na like. Nuko rero mbere inama twakora muri uyu mugani ni ukumenya rwose yuko kwihangana gutera kunesha. Kwihangana bitera kunesha. Twumvisha uburyo ababyeyi bihanganye, se w'umwana rwose nawe agakora ibishoboka byose. Burya ababyeyi n'indashyikirwa mw'abana mwe, ntawe utari umwana mu maso y'umubyeyi. Nuko akagerageza kumubonera icyo yashatse cyose, kandi koko bikagira umumaro. Ikindi inama twakora muri uyu mugani yindi rero no kumenya yuko kujya inama ntacyo uyu mwana yakoze cyangwa yagerageje atabanje kujya inama n'ababyeyi. Ujya inama n'ababyeyi, wifatira umwanya ukumva icyo ababyeyi bavuga ku gitekerezo n'icyifuzo ufite. Ni byiza kuganira n'ababyeyi. Inama ya gatatu twakora muri uyu mugani rero ni ukugira ubutwari. Indarikizi yagiye agira ubutwari akirwanaho mpaka ibyo yagambiriye byose akabigeraho. Wowe ntucike intege ugitangira. Inama ya nyuma twakora muri uyu mugani rero ni uko inabi izirwa. Ari umurozi yagiriye nabi n'umwana w'umukobwa, kuko wenda ashaka ko baryamana akanga, cyangwa ashaka kumutunga akamwanga, agahita akamuroga, mwumvishe ko byarangiye apfuye. Ari uyu mubyeyi nawe Indarikizi yaje gusaba indaro, undi akayimwemerera, ariko amushuka ahubwo akamushakira amarozi, nawe mwumvishe ko yaburanye agatsindwa. Ibyo rero bitwereka yuko nugira nabi amaherezo bizakugaruka, wagira neza bikazakugaruka neza nabwo. Mwumvishe ko byarangiye Indarikizi umukobwa bamumushingiye. Ngayo nguko rero ndabakangurira rwose kurangwa n'umutima mwiza no kwitwararika. Ibyo twumvishe byose byanditswe na Arezi Bigira Umwami, isohoka mu mwaka w'1971 muri Diyoseze ya Nyundo.
bamwagezwaga nanjye Izayisego biganza bizira ubwika indashyikirwa Rwema rwa Rukeratabaro inkotanyi y'iminega Rwagitinywa. Ciao ciao naho ubutaha ndabakunze.